21, urumva ko byose nabishaka. Kandi no kugira ngo iyi miti y'abarwayi bo mu mutwe, nge nikora ubushakashatsi, kuko abaganga iyo bagikora ubushakashatsi bahera mu nyamaswa, ariko nge nikora ubushakashatsi. Iyi miti yose ndi mu inararibonye mu byerekeranye n'ubuganga n'ubudogiteri ku myaka 21 gusa yonyine. Imiti yose iyo nshatse nkoresha uko nshaka na nyivure. Nomera ko nanga umuti, nge manza kwivura nanjye iwanjye. Gusuhuza abakunzi ba Gen Media TV badukurikiye muri uyu mwanya, nongeye kubaramutsa, nongeye kubasuhuza. Muracyari kumwe na musore wanyu Santiago El Julien. Muri kano kanya rero nababwiye ko tugenda duhura n'abantu bagiye batandukanye, ariko kano kanya nahuye n'umufilozofa. Reka atangire abibwira kugira ngo ducunguze uburyo umwete. Murakoze cyane. Nitwa izina banyise Mukunzi Andre, ariko iryo zina ni pirate, kuko ngewe ubu mfite imyaka 21 gusa ubu ngubu ndeba. Abantu benshi bakuze nk'umufilozofe, ubusanzwe bundi ubikora ute? Bo nk'ubu urugero, ntabwo nigeze niga amashuri. Urabona ku myaka 21 ntabwo natangira kwiga, kuko na itariki navukiye n'ukwezi basi bamfata banjyana he mu bitaro, bagira ngo ni ibintu by'uburwayi. Ariko naje no kwandika n'igitabo, urakibona, naje kucyita ngo ni umusazi mu bazima, umuzima mu basazi, umutima wa Afurika, gikubiyemo amagambo makuru menshi cyane ya. Igitabo wacyanditse ushingiye kuki? Bo mbere na mbere nuvuga ngo bamaze kumfata bagira ngo ni ubusazi, banjyana mu bitaro. Nuvuga ngo itariki navukiyeho, navutse ku itariki 26 z'ukwezi kwa gatandatu 99. Uwo munsi bahise banjyana mu bitaro, namaze ibyumweru 3. Ndangije navuyeyo, mbona iyindi mirimo nayikomereje kuri rond-point nyine, namagara buri gihe kuri rond-point nyine, namaze ko imyaka 9. Ariko usanga ntabwo nigeze niga, ariko mu makuru menshi ndayafite. Nuvuga ngo haba muri Aziya, Amerika, Afurika, Uburayi, Oceania, mu ijuru, mu kirere, ku butaka n'ikuzimu, ndayafite yose, yakubiye muri bino bitabo mba ndi kwandika. Ya. Ya magambo makeya rero se waducishirijeho, ko tubwiye ko ufite amakuru mu bihugu bigiye bitandukanye cyangwa ku migabane itandukanye, waducishirijeho byibuze wihuse kuri ayo makuru ufite kuri ibyo bihugu byaho hanze cyangwa n'aha mu Rwanda? Yes. Mbere na mbere baravuga ngo Imana yirirwa kandi igataha mu Rwanda, none isigaye yirirwa mu Rwanda ikarara mu Rwanda. Ibyo nibyo nshingira, kuko yamara bavuye yavuga ijya kwirirwa mu Rwanda ikajya yirara mu Rwanda. U Rwanda nirwo rujya gukemura ibibazo byose by'ubukungu, umutekano, ibibazo by'imfubyi, abapfakazi, abashomeri mu nzu n'amadini. Ni u Rwanda rugiye kubikemura byose byose uko byakabaye, ni u Rwanda rugiye kubikemura ya. Mu bihugu byo hanze se urabivugaho iki? Mu bihugu byo hanze, nuvuga ngo ababigo nibakenera ko tubaha inkunga y'ibitekerezo tuzabibaha, ariko ntabwo tubakeneye, kuko ahubwo nibo badukeneye. Nuvuga ngo ngewe ntabwo twifuza kugira ngo tujye, ahubwo nibo badukeneye, nibo bazaze kudushaka ibitekerezo tubibahe. Yes. Mbese mu Rwanda dufite ibitekerezo kuruta abo hanze? Cyane rwose, buriya dufite na zahabu, kuko urabona ko iyo uhingiye hejuru ya zahabu ntabwo ibintu bishobora kwera. Ni ukuvuga ngo u Rwanda buriya rwubakiye kuri zahabu. Iyo zahabu rero nta yindi, ni ubwenge buhebuje Abanyarwanda bafite, buzafasha ibindi no kugera ku iterambere. Yes. Ya, ubusanzwe se kino cyorezo cya corona virus wakibona ute? Ino cyorezo cya corona, ngewe rwose yaba bari banyumaye abayobozi bakamara amezi 2 cyangwa 3, ukwezi kumwe, byahita bikemuka byose, kuko n'ubundi maze imyaka 21, urumva ko byose nabishaka. Kandi no kugira ngo iyi miti y'abarwayi bo mu mutwe, nge nikora ubushakashatsi, kuko abaganga iyo bagikora ubushakashatsi bahera mu nyamaswa, ariko nge nikora ubushakashatsi. Iyi miti yose ndi mu inararibonye mu byerekeranye n'ubuganga n'ubudogiteri ku myaka 21 gusa yonyine. None kino cyorezo ntabwo cyapfa kugufata? Oya, wapi, ntabwo cyapfa kumfata, kuko ngewe nikora ubushakashatsi mbere na mbere. Buri miti yose iyo nshatse nkoresha uko nshaka na nyivure. Nomera ko nanga umuti, nge manza kwivura nanjye iwanjye. Niyo mpamvu buriya corona, buriya nabo navuga ko ndi umudogiteri wa dogiteri bose nyine. Yes. None se uwo muti ukoresha ni umuti ujyanye na ya miti batera mu nshinge, ni ya miti ya kinyarwanda, ni we muti ukoresha? Never. Mbere na mbere urabona aho kwica gitera kwica ikibitera, kuko niba harabaye igitera twakwica ikibitera. Urugero, urabona ko kugira ngo na corona irangire, buriya ni akantu gatoya. Urabona ko guma mu rugo itaraza, abantu nta kibazo baba bafite, ariko bamaze kwifungura abantu bahise bandura, barakwizanya bugwayi. Va rero kugira ngo none gahunda itangire, nuko buri muntu wese ava akagera bagomba kumupima, bamenye abantu barwaye bakabashyira hehe aha ruhande, none babandi bamaze gukira bakakira, none u Rwanda bagashyira imipaka bagafunga, none baguma muri guma kugaruka kugira ngo gahunda irangire, nayo izongera abantu kwanduza abandi. Ese buriya ikintu bita amasengesho ntabwo yakora kugira ngo corona virus ihagarare? Never, iryo ni ijambo ryo kweshya cyane. Uvuga ngo amasengesho birashoboka kuko, ariko abantu bavuga ngo basengera abantu bakakira. Ubu ngubu urugero naguha rwa mbere, hari umuntu witwa abantu b'abapadiri n'abapasiteri bavuga ngo basengera abantu, kuki batajya muri sashika, bajye i Gatagara, bajye mu bitaro byose basengera abantu bakire? Ubu numva ko bishoboka? Oya, ntabwo wavura abantu bagize gute utarabyigiye ngo bishoboka. Ahubwo nuvuga ngo ngewe nk'urugero, kugira ngo mvure abantu nzatanga amafaranga abantu bavuye abantu mbabishyure, ko ntabwo nabyifasha njyenyine, ntabwo byashoboka. Kuvuga ngo nzafatanya n'abandi bigiye ko bafite ubunararibonye muri ibyo bintu, muri ibyo bibazo, yavuga ngo ahubwo nzabishyura noneho nyuma. Uzabishyura nyuma. Yes. Yadukomeje mu buzima busanzwe bwo hanze. Ubusanzwe ufite umugore? Mfite umugore n'abana batatu, yes. Imyaka ingahe? Mbona ashatse 95, 2002 tubyara umwana wa mbere. Kufura mbere nibwo yinjiye 2010, wa kabiri 2016, wa gatatu. Buriya n'abana batatu gusa mfite. Aka kazi kakomazamo imyaka ingahe? Mbona nuvuga ngo mfite imyaka 21, nibyo mbimazemo byose byose nyine, nuba ni ibintu Imyaka 21? Cyane rwose. Turangana se? Cyane rwose, cyane. Uravugisha ukuri? Cyane, sure, ndi sure rwose, mfite imyaka 21. Ubuse madamu afite imyaka ingahe? We yavutse 75. Nuvuga ngo urumva ko buriya umwana wa mbere afite imyaka 18, urumva ko muruta imyaka 3, kuko imfura na se barangana. Ahubwo yaba yarafashe ku ngufu, kuko nari mfite imyaka 3, natende afite imyaka 3. Ubwo se wari ufite intangara? Cyane, buriya ndi adopté, bandi adopté mu Gifaransa cyangwa génie. Buriya ni umuntu w'umukorano ushobora gukora ibintu bitandukanye. Buriya génie mu Gifaransa, uzajye muri dictionnaire urebe génie cyangwa adopté, ni muri abantu. Rero nanjye ndi muri abo bantu. Azi gusa nk'Abakongomani, uri Umunyarwanda cyangwa Umukongomani? Bon, uvuga ngo navukiye muri Congo, ariko mama na papa n'Abanyarwanda. Ariko urabona mukunzi Andre yarapfuye, nawe bamwambiye barapfuye, abandi barasa, nanjye nase ko namwambiyeho. Ubundi izina ryanjye original ni Kupe Kupe Kibamba Nzabacangana mbari mu, iryo ni izina ry'ukuri rwose. Ariko mukunzi niryo ryanditse nyine mu marangamira, ariko barababeshye nyine, ntabwo ariryo ry'ukuri nyine. Mukunzi yarapfuye nyine, baramupfuye, abandi barasaze, nanjye narasize ko namwambiyeho nyine, yes. Bamwambyaga nahise. Bamwambiye ari i Remera ku gituro cy'intwari. Urabona wa bajya ava umusirikare utazwi. Buriya ni njyewe, iyo nifashe ku gatoya, buriya système zose ndazifite nyine. Buriya nuva nkora role zose, mu bazima ndahari, mu bapfuye ndi hagati y'abazima n'abapfuye nyine, yes. Mbese umeze nk'umurambo uri kugenda tu. Cyane gose. Ahubwo wowe ikibabaje nuko bajya kwibuka ku gituro, ariko ngiye buriya mbandi kwarebera muri kamera nyine, kandi ndaho ngaho, yes. Uhari udahari. Cyane ngo mbandi ndahari. Yadutinze rero, ndagira ngo rero ni iki wabwira abantu bagukurikiye b'Abanyarwanda aha ngaha kuri GN Media TV? Mbo Abanyarwanda bose mbafurije amahoro. Nuvuga ngo u Rwanda rero rugiye guhinduka paradizo, ko natangiye kubivuga muri 2019 imimara kuvuka, navuga uburyo u Rwanda rugomba kuba paradizo ku isi yose. Abanyarwanda mbifurije amahoro, kandi mumenye ko u Rwanda nitwe dufite umuti w'ibibazo byose biri hano ku isi, byose byose nitwe u Rwanda tugomba kubikemura. Imana ibahe umugisha. Nawe urakoze cyane. Murakoze cyane. Ibihe byiza, muzehe. Namwe murakoze cyane. Yego. God bless you.